kumu tuvuga na DPR iriho nicyo gihe kibi kibaho ADPR yabayeho n'ubwo ubuzi bwa DPR bwayizaye buriho ngubu ari abakristo baraboroga ari abapasiteri baraboroga ubeje ubundi abadiyakoni barabirukanye umupasiteri n'udurutse kuvuga na wo mu majyaruguru ejo bundi twavuye kuri telefone rwose ati aho Kigali meze mute turaganira ati ese abakristo abanyetorero ntiniibazo avuga ati abagabo babiye mu kiki yambwiye ijambo rivuga ngo singaranyije sinongereye yaravuze ati ubuyobozi burimo buradukora jenoside yo mu mutwe ubu tuvugana ku byemezo byo byafashwe hari byagize ingaruka hari abagiye mu mavuriro y'indera bahungabanye mu mutwe hari nabo twashyinguye ibyo mbuvuga ni ukuri ariko cyane cyane RGB ubwayo ntishaka kuduha agahenge n'ubwisanzure ngo abanyotorere ubwabo bishyireho ubuyobozi bwabo ikibazo giteye agahinda ni uko hariho agatsiko cyangwa se mvuge utwo tumasa nyine twari mu itorero ryacu twatashakaga ubuyobozi bwa Tom na Sibomana ndagusubije ukurikiye ukwezi TV muri aka kanya uri mu Rwanda hirya no hino cyangwa se uri mu mahanga agiye atandukanye hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye uyu munsi tugiye kuganira n'umuntu witwa Gatete Garikane araza kutwibwira ariko ni umuntu dushaka yuko aduha ukuri murabizi ibintu bijyanye na ADPR itorero rya Pentecote mu Rwanda havuzwemo ibintu byinshi mu myaka ishize ariko usanga abantu bagenda bivuga uko mu buryo bugiye butandukanye bitewe n'uko buri umwe yagiye abyumva uyu muntu rero twatumira uyu munsi ni umuntu ubizi wabibayemo uba muri ADPR uhasengera ndetse ngira ngo ni n'umudiyakoni uraza kutwibwira hanyuma tuze gukomeza ikiganiro urakoze cyane nk'uko yababwiye ndi umudiyakoni mu itorero rya ADPR kuva mu 1991 niho ndi umukristo waryo nitwa Gatete Garikane ni itorero mazemo igihe nkunda cyane nzi amakuru yaryo ku buryo buhagije kandi nakunda cyane reka mbere yuko tuza kugera kubona uko ibintu byifashe uyu munsi muri ADPR iyo se twagiye twumva muri ADPR urumva niba warimo guhera 1991 none ukaba ari n'umudiyakoni urabizi ubundi umuntu akubajije uti byagenze gute byatangiye gute intandaro yabyo ni yego yego muri makeya hari wenda navuga ngo hari utubazo twagiye tuvuka intambara ikirangira mu bayobozi mu nzego z'ubuyobozi harimo ubuyobozi butari buhuje neza no kwigihe cyari kimeze cyane cyane ko hari ubuyobozi bwabaga bwikuwe n'igice kimwe iyo nkubiri yaje kubaho ndetse harimo n'abantu bake bake bagaragaza ingengabitekerezo iyo nkubiri iza kubaho iraza rwose ariko biza kugeza mu gihe nihuse igenda igabanuka icika intege biza kugeza nihuse biza kugeza ku buyobozi bwa Tom na Sibomana mu by'ukuri tugeze ku buyobozi bwa Tom na Sibomana ubona barashyize itorero mu buryo buri ku murongo bwa nyabwo nibwo itorero rya ADPR ryabashije kugera abapasiteri n'abarimu bagira umushahara uzwi nibwo abapasiteri n'abarimu bagize kontra hahandi umupasiteri cyangwa arimo ashobora kwaka kredi kuri banki cyangwa se avansi siri salere byatangiye ku bwa Tom na Sibomana nibwo ubwishingizi bw'ubuzima mu kwivuza byatangiye ubwishingizi bw'ubuzima abapasiteri bose abarimu ubwishingizi bw'ubuzima bwaje ku bwa Tom na Sibomana nibwo bije ya ADPR yabashaga kumenyekana mu buryo bwisanzuye hakabonekaho audite bita egisitano na intano nivuga ngo audite y'imbere mu kigo cyangwa se na audite ishobora gukorwa n'izindi kampani zigenga zo hanze zikagaragaza umutungo w'ukuri wa ADPR ibyo byabaye ku bwa ADPR ku bwa Sibomana na Tom nta bundi byari bigeze bibaho muri ADPR umutungo wakoreshwa kuko wishakiye nabi imbere mu kigo byabaye icyo gihe ndetse n'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda bwaragaye ku buryo buhagije hari hariho komisiyo yo kugara ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda hagiye hubakirwa amazu y'abatishoboye mu Rwanda amazu atandukanye menshi ADPR yatanze Girinka mu by'ukuri tudaciye ku ruhande ubuyobozi bwa Tom na Sibomana bwakoze ibikorwa by'indashyikirwa utabasha gushyikira n'ubundi buyobozi bwose bwagiye buho ndibuka icyo gihe iriya Dove Hotel yabaye n'intandaro y'induru zose zagiye zibaho ubundi buriya mu mushinga wayo yari yateguye igomba kuba guest house kuko abapasiteri bagiraga ikibazo cyo gucumbika gukora amanama hano muri Kigali itegura nka guest house ariko ubuyobozi bwa Tom na Sibomana bagiyeho niho bategeka igomba kuba hoteli iyi nyenyeri eshanu ikava ku rwego yari iriho
ikigira imbere gahuza n'igihe icyo genda byibuka harimo n'umwenda munini cyane muri beka kuburyo ryo gutezwa cyamunara abakirisitu icyo gihe batujyana kutwereka batubwira bati iyi hotel ni kwe gupfa busa bano mu gihe batujyana kuwasura yaratozwe n'ikigunda ariko nibiza gutangaza harabuze umva bavuga ngo ibikoresho byo hotel ngo byari bihari ngo Samuel ngo yarabiteguye ngo kugeza no kubiringiti ariko Samuel yagiye muri beka harimo umwenda wa miliyari zigiye muri 900 bagiye no kwateza cyamunara icyo gihe ndibuka ko nibwo hatangiye kwaka umwenda muri beka no gushaka umusaza mu baturage kugira ngo hoteli ibe yakubakwa ariko mu ncamake ibyo ndimo mvuga nibwo iterambere ryari risohotse kuri ADPR nibwo hoteli duva yatangiye gutegurwa ndetse hariho n'umushinga wari utegwa kugira ngo mu Rwanda hose muri buri karere k'u Rwanda haze mu station ya essence ibyo byari byateguwe n'ubuyobozi bwa Tomona Somana nibwo kandi inzego z'ubuyobozi za ADPR mu rwego rwo kubaka kugendana na gahunda za guverinoma y'ubumwe nibwo hagiye inzego zijyanye n'ubundi na guverinoma y'ubumwe nibwo hashyizweho uturere abayobozi b'uturere nk'uko turi tubura rwose turi nibwo hagiyeho abayobozi b'indembo bangana n'intara nyine eshanu z'igihugu uko zingana muri make planification ya nyayo impamvu bariho ntangiriye nuko ingorane turimo akakanya muri ADPR ariho umuzi wazo watangiye ndashaka kugira ngo ntangarize ku kinyamakuru cyanyu kwezi inkuru itarigeze zivugwa handi munyemerere muzabera ukwezi abanyarwanda mubera ukwezi koko nk'uko izina ryanyu riri abantu mabwira ukuri kwa nyako kwibi ngiye kuvuga ndetse ndashaka ko nuzagira ikindi ashaka kunyomoza wewe ndavuga ati ahangaha harabeshye nawe azahabwa karibu aze twicarane hano tubiganireho imbona nkubone atakuvuga ngo yagiye kwirinda itangazamakuru cyangwa se za comment ziza zikurikira inkuru oya uzaza afite igitekerezo gitandukanye n'icyo uvugiye ahangaha azabahake azakakare ukwezi niba ko bitazakamwima aze tubiganire hano impamvu ndabivuga mbabaye ku mutima cyane iyo urebye u Rwanda aho twavuye 94 ukareba amaraso y'abanyarwanda yamenetse ababaye utumuga naho igihugu kigeze kisana mu nzego zitandukanye kuba muri uyu munota hakirimo abantu bategura ubugome bwo guhemukira abandi nta zindi nyungu zigamijwe ni ibintu biteye agahinda cyane niyo mpamvu uyu munsi ngiye kubivuga nubwo hari abantu bavuga ngo umuntu ngo runaka ngo yagambanirwa ngo kwagafungwa ngo cyangwa se ngo akaba ngo yanyerezwa ariko ndavuga ukuri kujyanye n'ukuri kw'impamo ubundi ibibazo byari muri ADPR byatangiye icyo gihe RGB yari yabonye umugabo witwa Shyaka Anastase icyo gihe hariho agatsiko k'abantu bake cyane bavandimwe abanyarwanda bacu umugani ngo akamasa agace nk'akazivukamo nababwira muri ADPR buriya ibintu bayivugamo byinshi ngo by'ingengabitekerezo ngo ni itorero ngo ritumvikana ngo rimwe ibibazo byinshi byabura kubeshya wenda habamo bake bafite ibyo bibazo by'ingengabitekerezo se by'iki banabayemo rwose turabyemera ariko navuga ko baba bake cyane ugeranyije n'andi madini cyangwa n'andi matorero ariko ikibazo giteye agahinda nuko hariho agatsiko cyangwa se mvuge utwo tumasa nyine twari mu itorero ryacu twatashakaga ubuyobozi bwa Tom na Sibomana nyamara ntabwo banze ubuyobozi bwa Tom na Sibomana kuko hari irindi kosa rindi bari bafite kuko navuga ngo nta buyobozi bwabayeho muri ADPR nta n'uburyo kugeza isaha bwagaragaza imikorere isobanutse nk'ya Sibomana na Tom ndabizi hari abazavuga amagambo menshi ngo biki n'ibiki nge navuze ngo ufite ikindi kirenze icyo mvuze azaze ku kinyamakuru tubiganiraho imbona nkubone n'abandi bose bishyibone ku Rwanda ariko ako gatsiko kuko atifuza ngo zubatse Tom na Sibomana kubwo inyungu zako bwite niko katangiye ubugambanyi bufite n'umuzi n'ibibazo dufite akanyakano nangaha icyo gihe ndibuka ko hari agatsiko kagiye muri RGB kabonana n'umwe mu bayobozi bakuru ba RGB bamubwira ko badashaka kuzi bwa Tom na Sibomana basigaragaza impamvu zashoboka batabashaka mu by'ukuri barazibura ariko gusa kuko murabizi ko abantu bajya bicara n'abantu ubusa abandi bakagambanira umuntu ngo afungwe ibyo murabizi mu banyarwanda cyangwa se muri afurika cyangwa se no ku isi yose ariko icyo gihe ba mu buyobozi bwa RGB bamaze kubonana
ni kuki nyine ishyaka Anastasia wa RGB we yarababwiye ngo impamvu mbona yo kugira ngo ADPR uyuvuge tubona somo namana muveho mwebwe ni muremwe umutwe wo kubarwanya niyo bagire inama umwe muzo kuri mu RGB niyo bagire inama kugira ngo ari mu mutwe wo kubarwanya ubuzuga tubona somo ngo n'umwe twaga nzahura torero nibwo baremye umutwe ritwa nzahura torero uhabwa ubuyobozi umukuru wa borwe yitwaga Dr. Basabose ndibuka ko arimo n'umujyanama nawe wari umudogiteri yitwa Moyize izina rye ntibuka neza ariko bari bashatse abantu ngo babahanga cyane mu rwego rw'igihugu uwo mutwe mu kuremwa habonetse abandi bajyanama nanone kuko bashatse impamvu ni nimwe bashinje ubuzi bw'atumuna Sibomana barayibura yaryo vangwa ry'amako bavuga bwa ubwo busambo bwa buki barabibuze ubuyobozi bw'atumuna Sibomana bwari buzi bufatika ufite icyerekezo ufite n'intego nibwo bwazanye radio ya ADPR yewe batumiza n'ibikoresho bya televiziyo na bya televiziyo ariko ibikoresho bya televiziyo na radio ibikoresho bya televiziyo basimbuye barabiriye kandi byaraje iyo umushinga ari uwabo nibwo bahimbye ikinyoma cyo kuvuga ngo bazavuge ko bibye amafaranga miliyari eshatu y'imisanzu y'abakirisitu yagombaga kwishyurwa banki ya BRD barangije bacura impapuro mpimbano ndaza rwose iyo impapuro uzayerekeye abazatureba ku kinyamakuru impapuro mpimbano ivuga yuko BRD iyo kwishyuza ubuyobozi bwa ADPR ibirarane by'amafaranga batarimo kwishyura cya gipapuro bagikwiza ntabwo byari ukuri kuko nyuma yaho BRD yatanze indi baruwa isobanura ko inyandiko ari impimbano ndetse ko n'abayiteguye bagomba gukurikiranwa iyo nyandiko ivuga ko ADPR bafite imbirarane niyo bakwirakwije mu itangazamakuru ndetse bashoyemo n'amafaranga kuko ari nka radiyo imwe bahaye miliyoni irenga kugira ngo bamamaze ko Sibomana Sibomana ari abantu babi ibyo ngibyo babishishikaje mu itangazamakuru ndetse intego yabo y'umutwe nzahura torero wari ukumvisha abakirisitu kwangisha ubuyobozi buriho bakamenyesha abaturage bose ko barafite bayagare mu turere twose tw'u Rwanda wari umutwe wakoranye ubugome bukomeye cyane n'umwe uvuye kuri SDR na MND n'abantu niwe mutwe wakoze ubundi bugome bukomeye mu Rwanda bwo kwangisha abantu nta mpamvu nta kindi kibazo bafite ni ukuvuga ngo ubwo buyobozi ayo mafaranga mu by'ukuri bavugaga ntabwo yari yabuze kuko mbere datanze barivuga yuko iyo baruwa ibeshyo nyamara igitangaje baruwa niyo yajyanywe muri CID ni nayo bahereho babafunga ariko ukibaza ngo CID yo kukitigeze icyo kubaza byibuze BRD niba bari ukuri mu gihe BRD yatangaje bari uvuga yuko yabaruwa ari impimbano ndetse n'abayita bagomba gukurikiranwa ariko byose ntabyabaye mu bugambanyi bukomeye ubwo mutwanza uratorero warimo kuvuga ngo basakuze cyane ko abantu ari ibisambo kuko amatora perezida wa Repubulika yari yegereje ngo ntabwo ni ukomeza gusakuza n'itangazamakuru ubwo ni bamwe mu bajyanama bababwiraga ngo ntabwo perezida wa Repubulika ngo azina ko amatora yaba harimo induru imeze gutyo babagina mu itangazamakuru ikimenyetso kizana yabwira muri ubuka ko habayeho gusakuza cyane ngo batomane Sibomana n'ibisambo barafungwa ariko uzahe gusanga mu itangazamakuru ntatangaza nk'uko na rimwe ryigeze gukenura urubanza rwo gukorwa agenzi kuko igihe urubanza rwabo buryo n'agahoma munwa n'ubu bora abana amafaranga n'umushinja cyane ubwo ntaza amafaranga abari gari n'ubwo byara mucanze icyo gihe bamaze gufungwa ndibuka yuko ababasimbuye harimo na bamwe mu babagambaniye ndagira ngo bivugishe ukuri mu babasimbuye batumwe tumwe na Sibomana nabwo barimo babagambaniye mu kubujya mu banza kuregwa bashyizeho abavoka ngo gukurikirana inyungu za ADPR baza bazi ibyo bisambo nyamara babizi neza yuko nta mafaranga yabuze icyo kintu tucyumvikaneho mwa banyamakuru umwe namwe muzakora ubugenzuzi mwajya BRD mukareba amafaranga arahari mwajya muri BK bakabasobanurira kuko mu by'ukuri amafaranga BRD yabahaye bavuga bishyuyeho BK kugira ngo badateza cyamunara barangije namwe murabize abantu banyumva n'abatereza basobanukirwe ntabwo amafaranga yo mu nyubako yo mu banki baterura ngo bahereze abantu amafaranga yo mu nyubako ayatangwa mu byiciro bitewe n'uko inyubako igiye yubakwa kandi iyo nyubako ya Hotel Dove yari ifite umwinjeniye yitwa John Erinze rye ntibuka neza yakurikiranga iyo nyubako amafaranga ifaranga rigatangwa rikurikijwe uko andi mafaranga yose ngira ngo mwibuke yuko bakirisito bava ariyo muza kumva iyi nkuru mwibuke ko bakora amafaranga ya BRD yariwe ibyo murabizi neza mu by'ukuri amafaranga ya BRD nayo yarangiye inyubako ntabwo igeze kuko igice kimwe kishyuye bakasigara ikindi inyubako ntabwo amafaranga ya BRD yabashije kurangiza none musanze abakirisitu niyo yakomejeho irarangira ariko nyamara igitangaje ni uko haba mu bucamanza mu butabera
ntago bigeze gukorera audit iyo hotel ngo amyagaciro kayo ntibashatse kumenya imisanzu y'abakirisitu batanze ntibashatse kumenya amafaranga beri yabahaye na yebeka yabahaye ngo wende barere ikinyiranyo cy'ukuri bigaragaza yuko habayemo mu by'ukuri ubugambanyi bukomeye cyane mu kibazo cya DPR cyo bizwi gato umuntu asibumana noneho impamvu mbaye nkuhera mu mizi ndagira ngo mbizane mbigeze n'iki gihe abantu bamenye ukuri kw'ibiri muri ADPR ubuyobozi bw'agiho bwa Karangwa bwungirijwe na John na Karuranga nabwo bugiyeho ntabwo bwashatse kugaragaza umuco ku kibazo nabo bakomeje kuvuga yuko abo bene se bibye amafaranga ariko nta kundi bari kuvuga kuko muri barimo abo bagambaniye kugira ngo bafungwe kugira ngo bagere ku ntego yabo bashaka ariko y'ubugome idafite ikibazo na kimwe yari gukemura muri ADPR icyo gihe mu rubanza rwa Gasabo bagezwe abere kuko audit bwa rivuguruza garimo audit ishekeje cyane audit avuga ko bibye miliyari 2,600,000 ariko umuditeri nako umushinja cyaha yateranya pièce par pièce hakaboneka miliyari 1,100,000 n'utundi turenga bavuga ati ntago nashinje audit ivuguruza bababere ubu ngubu igitangaje aho bagire mu rw'ikirenga i Nyamirambo nako mu rukiko rw'ikirenga hano rukiri ku Kimihurura bakigera babo bitabye ishuri eshanu bataraburanishwa ku ya gatandatu umucamanza yahindura ikirego ariko tubigendanemo neza na bubaza amategeko umucamanza yahindura ikirego atabyemerewe kuko ubundi umucamanza yahindura ikirego ariko ubushinjacyaha bimusabye kuko icyo gihe ntabwo ubushinjacyaha bwo bwanabyemeye bwa bati se niba akora undi audit izishyurwa nande icyo gihe audit yaranagoranye cyane imara igihe itaboneka iza mu Cyongereza atari mu rwaburanwagamo noneho yaje iragaho umuntu yaje avuga ko babuze hibwe miliyari ziyemo eshatu ibyo byose mbitindaho cyane muzaba mumenya wenda no ndamwenda mukomeza bikurikirana ariko agahoma munwa nuko ubuyobozi bwa Karangwa nabwo bwakoze amafuti mabi cyane ya Karangwa na Karuranga ntibwigeze buzana ubumwe bw'itorero ntibwigeze bushaka kumenyesha abakirisitu kuraho kuri nabo babaye abanyabinyoma ahubwo icyo bakoze barasahuye basahura na gadasahurika odite zirabigaragaza bishyikirizwa ribu ribu bishyize ubushinjacyaha ariko mu bushinjacyaha naho habamo ikintu kiri tutasobanukiye icyo aricyo bavuze ko bagaritse kubakurikirana ntibarugeze mu rukiko ndongo rukiko bisobanuye yabo barere bavuze ko nyirabo bagaritse kubikurikirana ibyo nabyo nakandi gashya niko navuga nakandi gashya icyo gihe rero irindi zingiro ryabaye nuko seya inama y'ubutegetsi ya DPR yahagaritse ubuyobozi bwa Karangwa na Karuranga yuko bagomba kuva ku buyobozi mu kubahagarika inama seya RGB nkubwira ko ari yatangiye ibibazo bya DPR yongeye kwirukankira guhagarika icyemezo cya seya yahagarika icyemezo cya seya ivuga yuko kitagomba gushyirwa mu bikorwa yuko ubuyobozi bwa Karangwa na Karuranga bakomeza bagakora nabwo RGB yahagarika icyemezo cya seya itari ifitiye uburenganzira RGB ishobora guhagarika ubuyobozi bw'itorero runaka bw'idini runaka ariko ntishobora kwinjira mu migenzereze n'imibereho ntabwo yabireba bamaze kwaga icyemezo cyase ikintu cyaje kudutungura cyane ni uko mu gihe gitoya bavanyeho seya bavana ubuyobozi bwa Karangwa na Karuranga icyo wenda cyo twavuga tutinde turi ko hari ikibazo bagiye gukemura ariko igitangaje ni uko hashyizweho inzibacyuho iyobowe ubungubu na Izayinda Yizeye bajyaho ari abapasiteri bataraba umuhamagaro mu gihe amabwiriza ya DPR ivuga ko higomba kuyoborwa n'abapasiteri b'amahamagaro kuko muri ADPR tujya abapasiteri b'amahamagaro kugira ngo dusobanurire neza abataba muri ADPR yego umupasiteri w'amahamagaro arameze ate utari umuhamagaro arameze ate urakoze cyane pasiteri w'amahamagaro ni uwabyitangiye yaretse indi mirimo yose ibaho ishoboka kenshi na kenshi baratangiye mu bwarimu abadiakoni bakaba pasiteri bazamuka mu ntera bitewe n'uko babona babanye n'abakirisitu bitewe n'uko bakunze itorero n'ubwitange abo ni bo bita abapasiteri b'umuhamagaro noneho tukagira n'abandi bari abapasiteri nakwita abapasiteri b'icyubahiro niko nabita twari dufite abantu baba bize amashuri bagaragaza ubukirisitu bwose yewe na Izayi yari umukirisitu w'intangarugero twari tubafite bagiye bakora mu mayoneje atandukanye b'abakirisitu b'intangarugero b'abadiakoni basengerwa ubupasiteri ariko basengerwa ubupasiteri navuga ngo bw'icyubahiro atari ubupasiteri bw'umuhamagaro icyo gutangaza rero abapasiteri barigijwe DPR ubu ngubu na pasiteri batarabumamagaro bivuze ngo ingaruka ni izihe ingaruka ni uko baba batazi ubuzima neza bw'itorero ntibaba bazi ubuzima bwo abakirisitu bo hasi uko babayeho no mu barimu uko babayeho
icyo gihe bahawe inziba cyo y'umwaka inziba cy'umwaka yabo ntago bijye bibaho byibuze ashaka ku kwezi kumwe abiri se tukatwa kwitora abayobozi akuvuga ngo haba inziba cyo y'umwaka byaba kandi gahoma munwa nuvuga ngo RGB yongeye kudukorara mu nkuvu nako mu gisebe kuko inkuvu yari taranasibangana RGB yongeye kudutonika mu gisebe ikira abayobozi inziba cyo bw'umwaka bw'abapasiteri batarabumuhamagaro bikimara kuza ubwo ubuyobozi bwa bugiyeho ariko ntagahoma munwa baza gukora gashya baza kwihamanda bavandimwe banyarwanda mutwumva yanziba cyuho yabayeho icyo bakoze ni iki inziba cyo agomba kurangira ku itariki 18 z'ukwa 10 ku itariki 26 z'ukwa 9 baritoresha bitoresha inzego zose za DPR barazisenyaguye bitoresha uturere twose baradukuyeho bitoresha paruwasi z'u Rwanda zose barazikuyeho bitoresha ntasejya iri muri ADPR muri make bitoresha mu buryo bw'amafuti butabaho muri make bibu buyobozi mu nca make kugira abantu babyumve kuko nta rwego na rumwe rwagombaga kubashyiraho rwari rukiriho baragira ufashe amaparuwasi nababwiye ko icyo gihe ubuyobozi bwatumura Sibomana bwari bwasanishije imiyoborere iriho n'ubuyobozi bwa ADPR indembo zari eshanu zingana n'eshanu z'u Rwanda babazishubije ku icyenda baragenda bazinganisha neza kubigira imana kwa byamaze ko prefecture zari 10 zari 9 n'umujyo wa Kigali wa 10 bo babisubiza ku 9 nkuko bwa byamana bimeze bafata paruwasi zari muri 136 baragenda bazishyira 143 naro zingana na 10 no kubwa habyara imana nabwo kibaza ngo ese basanze imiyobore iriho ninze gukoza watse ubu ngubu zidasobanutse arizo zipfuyiza kwa byamana zari zimeze neza nabyo bikakurebera barakuziye bakurikana ya pasiteri n'abarimu 1500 ibintu bitagiriho nduvuga ngo ku isi nzima umwarimu pasiteri shehe padiri nta ntege yirukanwa ariko noneho wenda by'umwihariko nk'iwacu ho havuga ko pasiteri ashobora kwirukanwa ari uko hari ibyaha yakoze ari uko yagiye muri indi dini ari uko se yasezeye ku mpamvu ze bwite cyangwa se biturutse yuko ubwiwe atakibaye ikeneye gukora itorero muri make ibyo byose ntabwo bigize babigenderaho birukanye abantu nta mpamvu birukana abantu batabateguje babirukana mu gihe cya corona ibintu bimeze nabi babirukana nta nama y'itorero yabayeho yabyemeje babirukana n'abakitoto bitangarijwe ishyano noneho niri kuko bakoraga ibintu nabo ubwabo bigenyeje n'amabwiriza y'itorero abo bose bagiye birukanwa babo abawisiye bigenga abahesha b'umwuga bigenga nibo bahabwaga ayo mabaruwa ukibaza abahesha b'umwuga bigenga ukuntu aribo bagiye kugenzereza gusezerera abantu bashyizweho n'itorero nagahoma munwa ku bizwa y'Izayi nagahoma ku bajyanama babo nagahoma ku nshuti zabo nagahoma ku gihugu n'isi yose ngira ngo isi yose abapasiteri n'abapadiri bazumva ko hari itorero ryirukanye abakozi b'Imana bizumviza baragoma munwa cyane noneho yuko twebwe muri ADPR njya mbwira abantu yuko abakirisitu mu Rwanda bajyavuga ngo bagira ngo 90% n'ibice bingahe sinzi ariko mu Rwanda abakirisitu bahari ntago bageze kuri 20% abakirisitu mu Rwanda bafite amazina yuko barabo mu idini bari cyangwa abakirisitu ariko atari bo kuko ijambo ry'Imana risobanura ko Kristo ni uwasizwe Kristo uvuga wasizwe umukristo uvuga n'uwasizwe ufite amavuta y'umwuka wera ufite impano z'umwuka wera womatanye na Kristo n'itorero twebwe muri ADPR dufite akazi n'umurimo wo kwigisha ubukristo bwa nyabwo niyo mpamvu kenshi hari abajya bava mu yandi madini yazanye andi matorero nuko haba habonetse ubundi butumwa buvuguruye butandukanye n'ubwo baba barumvise ariko bushingiye kuri bibiliya rero ubwo akazi dufite twebwe abarimo na pasiteri dufite ni bakeya bakabaye bongerwa niyo mpamvu uvuga ngo bawahawe akazi batazi badasoboye batanasobanukiwe kuko bona abapasiteri b'icyubahiro ntabwo bari ab'umuhamagaro ntabwo bazi ubuzima bw'itorero noneho ikindi bakoze ni iyicarubozo bakoze iyicarubozo ry'uko abo basezereye mu meritwe ngo barasigaye nabo ntabwo bagihembwa abasigaye ntawe uhembwa ni witwa ngo arahembwa ni umwarimu wa 2095 pasiteri ahabwa 40,000
mbere bahebwa ngahe ariko ko harama kuna navuga yuko abapasi abo bakuru yego yego amafaranga bo biyongeje ibyo bagenerwa cyangwa se ibyo bahabwa yego ko ngo bizamuriye byabaye byinshi byo bimeze gute nta banga ririmo byahise kuri televiziyo na radio TV 10 no kuri YouTube yabona izayinda yizeye ubuyigize ngo numushumba mukuru ngo ndari umuvugizi mukuru ngo numushumba mukuru kandi undi mushumba mukuru ni Yesu niko bibiri bisobanura wamaje umushahara mutoya uri muri ADPR avuga yihuta cyane kuri 2905 kandi niko kuri bamwajije umushahara munini urutu yindi aracecekara rumira kubera ko muri we nta kuri kumurimo nibyo avuga ntagavuga nkubwirijwe n'Imana ntagavuga nkubwirijwe n'umukaba w'Imana avuga ibibanye gusa nibye cyangwa se nibyo abwirwa ariko ndi kuri umushahara we wa umushumba dufite umwari umuvugizi mukuru uri hejuru ya miliyoni 3 Uri hejuru ya miliyoni eshatu rwose hakiyongeramo bindi ndetse tugatanga n'imodoka n'ibindi bagenda cyane rwose ndetse atanga ikiganiro live kuri televiziyo na TV 10 haroheje message avuga atabo n'ibisambo ahembwa miliyoni 1 n'igice n'umunyamakuru ndamwibuka ya majestice ko umushahara perezida w'Afurika tuwuzi wa minisitiri w'intebe tukaba tuwuzi wa senata tukaba tuwuzi wowe urabuhishira iki ariko ntiyabivuga ko ibintu bakora nabo bwabo birenze ubwenge bwabo bivuze ngo hari umupasiteri n'uduretse kuvugana wo mu majyaruguru ejo bundi twavuye kuri telefone rwose ati aho kigali umeze mute turaganira ati ese abakristo abanyetorero ntibibazo avuga ati abagabo babiye mu kiki yambwiye ijambo rivuga ngo singaranyije sinongereye yaravuze ati ubuyobozi burimo buradukora jenoside mu mutwe singaranyije sinongereye niko yambwiye ko barimo gukora jenoside mu mutwe kuko babaye amafaranga y'ibibazo ufite abana biga ufite akazi ugomba gukora noneho ikibazo n'ubwishingizi bw'ubuzima bari bafite babo bavaniyeho ubwo nababwiraga bwashyizeho kugatuma na Sibomana babukuriweho mitiwere nayo abana ni ibibazo kwivuza ni ikibazo ubu tuvugana ku byemezo byo byafashwe hari abyagizeho ingaruka hari abagiye mu mavuriro y'indera bahungabanye mu mutwe hari nabo twashyinguye ibyo mbavuga ni ukuri navuze ngo uzumva ashaka kugira icyo ahindura ku cyo uvuga yumva ko mbeshya cyangwa se ndabogamye cyangwa se nagize azaze hano baduhe mikoro turi kumwe atari kuri za komantere zanyu uzashyiraho komantere itandukanye n'uko mvuga muzamenye ko ari umunyakinyoma bantu turi kuganira kuko ukwezi kuzaba ukwezi ntikuzaba inyenyeri yazimye mpite mpamane ikaza n'undi uzumva afite ukundi kuntu abizi rwose akumva gatete garikani hari ibyo ari kuvuga bitari ukuri ahawe ikaze rwose uko niko kuri kandi niko kubaka igihugu kuko mbabwiza ukuri burya iyo umuntu ahawe umuti utandukanye n'indwara arwaye niko gupfa kwe buriza rero n'abantu barwara corona niyo mpamvu kuhitiriza abantu ngo bivurize igihe basuzumiwe kugiye bakavurirwe benshi bicwa na corona kuko batinze kuyivuza bakanza kuvurwa indwara zitari zo iyo rero ikinyoma gikomeje gupfukira ngo ntihabeho kuri kuzima gutanga igisubizo nibwo abantu bangirika bavandimwe tujye tuvugisha ukuri kuzima gutanga igisubizo ni ukuvuga ngo kugeza iyi saha ingaruka dufite muri ADPR isoko yazo ni muri RGB kandi kugeza ubu RGB ubwayo nayo ntabwo yashaka kumva icyo abantu batekereza njyewe ndi muri komite irwanya akarengane muri ADPR no kwica amategeko ni vice perezida wa kabiri twandi ikibazo bwa ADPR ngo tubonane barabyanga tumenyesha RGB barabyanga ese ku kibanga yuko duhura ese ku kibanga yuko babona n'amanyatoro ngo agane ku bibazo dufite wenda nuko kuri ko bavuga bafite bakutukugaragarize ariko ntabyo bakora kuko bari mu kinyoma bavandimwe uvuze inshingano ufite muri ADPR mpita mvuga ni abakurikiye kwezi TV cyangwa se nanjye ubwanjye nagize impungenge yego kuko iri mu nshingano ibi bintu uri kuvuga ko abo uri kuvuga bakuyobora yego nta mpungenge ufite yuko uza guhita ukurwa mu nshingano kuko ibintu byose abo uri kuvuga ni barakuyobora inshuti yanjye mu mateka u Rwanda rwagize 1994 mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi cyabayeho hari abantu bemeye kurokora abandi bazi ko banapfa ndetse harimo n'abapfuye hari igihe guceceka ukuri byanga ukavuga uti ikizaba cyose nari magambo uriteguye ingaruka nditeguye ingaruka izo zose wowe no kungambanya barangambanya ndabizi ariko ngiye nitegeka kuri yose kuko ha muntu ubyumva ahita yibaza ariko abantu b'Imana ni gute nk'abapasiteri aho mu kugambana ari abapasiteri yego bivuga ibintu bintu bibaho koko urakoze cyane nakubwiye ngo akamasa kazacimwe kazivukamo uretse ko ndakubwira muri ADPR nubwo bavuga ngo ibibazo ni iki ibibazo biri mu gatsiko k'abantu batagira ku icumi batagira ku icumi rwose ahubwo bakagira babatiza umurindi wo mu nzego zitandukanye nakubwiye ko muri icyo gihe bajya gutangira bagiye muri RGB babatiza umusanzu hari abandi bagiye mu nzego zitandukanye baba bagiye babatera inkunga z'ibitekerezo cyangwa se no kubafasha gucengera niko navuga
ariko mukuri kuri nuko imirimo ya DPR ari ikinyoma nta macakuri dufite nta ronda karere boko rihari nta ngenge bitekerezo zihari nababa bahari baba urugwa nkuko muvuka w'umuceri utaburamo injorwa nkuko muvuka ibishyimbo utaburamo injorwa abo barahari bake baboneka bakeya nabo tubasha kugenzura twemye ko tubigenza harimo kwihana wavuga muri DPR ngo hari ibibazo hanza usanga barwanya cyane ngo hari ibibazo ngo ni ikibazo cyane ngo ngenga bitekerezo ngo nitoro ry'abantu batumva icyo ni ikinyoma niba ufite ukuri kwabyo uzaza nko kumunyamakuru kweza bikugaragarije bikubwiye uzaza tubiganireho ariko reka mbabwire banyarwanda ufite bavandimwe n'icyo tufite muri DPR turagiterwa nabo nababwiye babagambanye bakikenwa na DPR ariko cyane cyane RGB ubwayo ntishaka kuduha gahenge n'ubwisanzure ngo abanyotorere ubwabo bishyireho ubuyobozi bwabo kuko ubuyobozi dufite navuga ngo ni iki RGB yatuzaniye nayo irongerera ubuyobozi iriyongeza mu buryo butari bwo iri muri yica abantu iri abayicisha mu buryo navuga bwo mu mutwe buri buskolojiko byo buvuga mu ndimi z'amahanga afite agahinda karabasagutse nubwo iza yabeshya ngo barimo kubaka ADPR yifuzwa ibyo byaba ariko gukina abantu ku mubyimba azase nk'ujya mu itorero azakoresha inama y'abapasiteri n'abakirisitu ashyiraho akiba k'ibitekerezo kibe cy'ibitekerezo ari imyandiko bamwandikira nibwo azamenya ibyo ari byo ariko kuvuga ngo ADPR yifuzwa ntawe yifuza ADPR ubu ngubu kuko ubu tuvuga na ADPR iriho nicyo gihe kibi kibaho ADPR yabayeho nubwo ubuyobozi bwa ADPR bwahizeho ibiriho ubu ngubu ari abakirisitu baraboroga ari abapasiteri baraboroga ubeje ubundi abadiyakoni barabirukanye ngo bazane ibya minisiteri ibyo bya minisiteri muri bibiliya nta hantu biba ni uvuga ngo ibintu barimo gukora nta hantu na hamwe itorero ribiteganya haba amabwiriza haba amategeko y'itorero ariko igiteye agahinda akanya kanone ahangaha ni uko ibyo bakora badashaka kugira umuntu n'umwe bumva nk'ubu bwabo izo ndembo icyenda mbabwira bishyiriyeho ziyobowe n'abajenerali icyenda bifindafindiye seya muri seya bifindafindiye ni imwe muri ubutegetsi yo gutegura wenda gahunda n'uburyo bw'amatora n'ubuyobozi ni iki muri abajenerali icyenda harimo bane gusa abandi batanu ntabwo bashyizwemo kandi ubundi muri seya igomba kuba abayobozi bakuru bagomba kuba bayirimo ariko ikibazo impamvu batirimo ni iyihe ngenyeka ko bishoboka ko nabo babonye ko ibyo bakora batabishyigikiye bakabona batabashyira muri iki muri iyo seya byanze bikunze muri iyo mpamvu kuko buriya abanyarwanda bacunga ni ngo ntabwo bapfira gushira burya siko abantu bose bacece ku kuri harimo n'abemera bakaba bakuzira ariko ntibaceceke mu by'ukuri abanyarwanda bakirisito muri ADPR wenda tugenda tugana no ku bijyanye n'umwanzuro w'ibi bintu yego yego hari ibyakozwe na RGB yego wenda uvuga uti umusaruro byatanze bya ibintu byarushijeho kuba bibi yego yego ibyo ngira ngo byumvanya n'abakinnyi cyangwa se ba nyiri abafana ba Rayon Sports bavuga bati RGB kuva yajya mu bijyanye n'imiyoborere ya Rayon Sports yego tubona hari n'ubundi ntabwo ibintu biragenda uko tubyifuza urakoze cyane ariko se mwebwe ko RGB ari ishinzwe n'ubundi bijyanye n'imiyoborere yego utegereje kuzongera ikibazo kikakemurwa na RGB muzagira uko mubigenza nk'abakristu ADPR iyo murebye mu mboni yanyu mubona ahazaza hayo ari hehe bizakemurwa nande murakoze cyane mwana w'umugisha RGB ni imiyoborere myiza muri ADPR nta miyoborere myiza yagize ihagaragaza uhere ku bwacyaka kugeza ubu ahubwo njye ntibaza cyane uburyo ki ababasimbura bagenda bagera mu kirenge mu cy'abandi ntabwo ari byandi by'uko inzu umuntu yitangiriye hasi fondasiyo yapfuye n'ubundi inzu kuba nziza kuba nzima bigorana nabyo navuga gutyo ariko ni ukuvuga ngo RGB nta miyoborere myiza yigeze iduha muri ADPR nta n'irimo kuduha noneho ku byo uvuze tese ko RGB muzabwira abandi muzatakira abandi mufite umuvandimwe wanjye aka kanya kano ntangaha turatanga impuruza kuri nyakubahwa perezida wa repubulika mu by'ukuri nyakubahwa perezida wa repubulika ntacyo atakorera abanyarwanda ibyo sinakwirirwa mbivuga ni byinshi ashaka ko umunyarwanda bo ku mahoro asesuye hahandi amenya umwana n'imirire ye haba ku ishuri haba mu bwana hagatanga inkongoro y'umwana hagatangwa shisha kibondo umwana agakurikirwa akiri mu nda ya nyina umwana akiga bishyizeho umwete umwana abashije kugira uruhare rero rw'ubwenge akiga kugeza aho ashaka ngira ngo urabyibuka umunyamakuru rwose tewe yuko ubu tuvugana umugabo uyoboye FDLR witwa Ntungwa Pacifique umwana we arimo kwiga mu Bushinwa kuri buruse ya leta icyo ni kigaragaza ubudasa bwa perezida Kagame
ariko njye nibaza ngo iyo nkuye mu 1994 yaje mu na president republika ndagufatira ku kibuga cy'indege ndikana mu bwagira imana byari kugenda gute urebe ngo budasa bumwana w'umwana w'ubwo kuri kwiga kuri buruza leta ariko sane ugeranye n'umwana w'umwana wa Kagame wari kugaragara ku kibuga cy'indege ndikana bwo ndahinyuze yigendera icyo byari gutanga ahatanga kinyuranye kidasanzwe n'ubudasa bwenye kwa president republika Paul Kagame sinavuga byinshi reka njye mu ncamake cyane kuba afata ingabo zatsinzwe akazishyira akazivuga neza ibirungu mu budasa bwenye kwa president Kagame tutabaza president republika bwenye kwa president Kagame kuko inzego zose twatabaje ntacyo zatumariye twatabaje kwa ministre w'intebe twatabaje mu nzego zitandukanye Minisitiri muri Perezida turamwandikira ahari tukibwira ko wenda n'inyandiko zitanahagera ariko muri uno mwanya turatabazanya kwa Perezida wa Repubulika ngo aturengere muri ADEPR ndetse niba ngombwa abayobozi ba ADEPR bose bayo ADEPR baracyahari bahuzwe habeho inama rusange bahuza bose yewe n'inzego za leta niba RGB ze navuga hari n'umutwe w'abadepite uze kuko ikibazo cya ADEPR cyo gikomeye cyane niba abakirisitu ba ADEPR turenda kujya kuri miliyoni eshatu washyiramo n'imiryango yacu n'abana bacu tukajya muri miliyoni eshatu urumva turashyira kimwe cya kabiri cy'igihugu ntabwo ari turyo gukinishwa ntabwo navuga ngo agatsiko k'abantu batagera ku icumi gakwiye gutubanga miliyoni zingana gutyo uko bishakiye iki ni ikibazo cyihutirwa nyakubahwa perezida wa repubulika yibuke igihango dufitanye umuvandimwe munyamakuru Tewo itorero rya ADEPR navuga ku bwa Sibomana na Thomas ryari itorero rifite intego itasanzwe mu iterambere mu buyobozi nakubwiye ngo ubuzima buheruka bw'abapasiteri n'abarimu buheruka kwa gatatu na Sibomana uko ni ukuri uzambisha uzuba kumbisha niwe mzingo azaza ahangaha nakumenyesha ko niwe bwonyine niwe zimwe niyo toro ryonyine ryabashije kubona intego za nyakubahwa perezida wa repubulika niwe bonyine ABADEPR niyo yonyine yasabye yuko itegeko nshinga rihindurwa mu madini z'amatorero yose kugira ngo nyakubahwa perezida wa repubulika yongere ahabwe iyi manda ni ADEPR niryo dini ryonyine niryo toro ryonyine ryarebye kure risanga itegeko nshinga rigomba guhinduka ibyo byose byakozwe ku bwa Tomo na Sibomana amafaranga bavuga bibwe nagutangariza ko no ku itariki ebyiri z'ukucumirisha zuko kabiri za rubanza ubu ndagutumye uzaze n'abandi bose bumva bazaze bumva urubanza ruri hari abantu babara amafaranga yabarinda atarigeze abura n'umushinjacyaha ubwo ndamubwira ibyo bashinja ntabyo azi nawe biramucanga ejo ryo ryamucanze ngo guhamagaza ngo akoze audit kandi si wurega ariko ku rundi ruhande nashimira umushinjacyaha wabarishe mu rugamirwa gasabo we yanze kuburanisha audit yivuguruza kuko ni audit yabaringa ariko gitangaje ibyo mvuga ko ubuyobozi buri ubungubu nabwo bukora ibintu bitari mu bukirisitu nuko akoze audit yagiye muri biro ya Isaiah aho audit yagombaga urukiko rw'agategetsi ko ubuyobozi bwa Tomo na Sibomana bagomba kuba iyo audit kwikorerwa ntibigeze bahamagarwa twumvikane abanyarwanda bavandimwe audit muraza amategeko y'uko guma hiherereye noneho ngiye gusubirwamo urukiko rw'ubutegetsi bushobora cyangwa atari rwo bisabye ariko audit nayo ntabwo bayikorewe kampani yitwa BDI yakoze audit yavuze yuko bagize kuri ADEPR ADEPR ntabwo babahamagajwe icya kabiri abakora ADEPR bivuze buri ubu ngubwo bwayizanire yizeye bwavuze yuko document ntazihari muri machine nazo irimo byasibwe ntabihari ariko audit yakozwe mu karanga na karango bafunze wakoze audit ntigeze avuga ko dosiye zabuze none sizo dosiye zagiye niba abantu bashaka kuyobora kugira ubuyobozi bufite ukuri kandi bugaragaza umucyo tugana ku musozo ku bwawe uretse kuvuga wenda ngo tuzafashwe na perezida wa repubulika yego ariko se ubundi umwanzuro ubona waba uwuhe kugira ngo ibibazo bya ADEPR bisubire mu nzira nziza buriya abanyarwanda bacu umugani ngo umupira warenge ni wirengurirwa bareka abanyitorero ubwacu twikemura ibibazo RGB nk'uko ishinzwe amatorero n'amadini izahabe nk'indorerezi rwose izabe nk'indorerezi nk'umutumirwa nk'indorerezi kuko ntabwo aba veterineri b'amatungo bashobora kwiga umuti uvura abantu reka mubwire abamuhungu we akari murore ku bwa Byarimana hari umuyobozi wari uhari ukomeye cyane yashobora kuba Byarimana igihe kishake kuri telefoni ntabwo gashobora kuba atamubonye amushatse kumubona imbonankubone ntabwo iminsi mike itatu ishobora kuba yashira atamurebye bitewe n'umwanya yari ariho ejo intambara irangiye yongera kugirwa icyizere umwanya nanone yari afite umuyobozi bwa muri leta y'ubumwe yari afite umwanya nanone yashobora kuba yabonana na perezida wa repubulika haba kuri telefoni bari kubona atamubonye kuri telefoni cyangwa se iminsi itatu yashatse kubonana ntiyari kubura ko babonana ariko ikigutangaza uwo muyobozi sinzi mvuga izina rye yari umucuraguzi
yaracuraguraga ukibaza se aramutse ndabaho nk'umwe ngo nashikirize cyose muri ADEPR umuntu ucuragura yabigenza ate atanga icyo kibazo hari n'abandi bazo bajye mu gipfungo byo turabizi batanga n'amatungo bubaka n'indaro bazanye n'ingi n'icyo byose abo ntabwo bashobora kwiga ikibazo cy'itoro ryacu ntibyashoboka cyangwa se ngo mujya ntangazo cyane mu nteko ngo bashyizeho ngo abagomba kubwiriza n'iki kandi wenda muri wenda harimo n'abo badasenga cyangwa se n'abo imyizerere imeze gutyo ariko ntabwo abaganga b'amatungo bategura umuti uvura umuti w'abantu ADEPR nireke twikemurire ibibazo RGB ihabe nk'indorerezi nk'ishinzwe amadini n'amatorero ariko ye kutwivangira mu bibazo turasaba ngo twebonye itorero dushyireho ubuyobozi twiteguriye nicyo cyatumye ibibazo burya abantu bamenye ibibazo byabo bwite niba rero ntabwo aborozi b'inka bazategurirwa ubuzima bw'inka zabo n'aborora inkwavu cyangwa inzuki nta n'ubwo ubuyobozi ari bumwe ariko dukeneye ko ubuyobozi bwa ADEPR aka kanya abanyetorero bitubishyiraho ubuyobozi ikibazo bwa Izayi bwihane ibyo njye nkunda kuvuga bibuke ko wa Izayi Izayi ni umukirisitu rwose acyamwishe si nkizi akwiye kwihana akagarukira itorero akagarura abantu birukanwa mu muriro akabagarura abantu bagahabwa umushahara ubasha kubagira umumaro utabacumuza kuko nawe Izayi twumvikana ibihumbi 40 ntacyo byakumarira cyangwa 29,500 bihabwa abarimu uwo ni umushahara wo gucumuza abantu mwarageze mukabategeka ngo be kurusengera amasaha yose nta niti ikirimo iyo ni iyicarubozo tuvugisha ukuri ntitugace ibintu ku ruhande niyo mpamvu nawe Izayi wagize isoni zo kubivugiriza kuri TVDC ukuri kubiriho rero mu by'ukuri muri ADEPR ikibazo dufite akanya kano aha ngaha ni ibibazo duterwa n'agatsiko katarenze abantu 10 ikindi RGB nayo ntabwo yagize gute yabihagazemo neza nitureke twishyire ubuyobozi dushaka ndumva nagushimira Gatete Garikani naravuga nubwo wenda tuzakomeza gukurikirana nkurikije ko wabyimbwiye mpamya ko icyo wese uyu muti kuri wowe usharirira abatari bake uvuga yuko cyangwa se ubangamiye inyungu zabo yego wenda mu bihe biri imbere dushobora kuzongera kuganira turebaho ibintu bigeze ndetse n'umusaruro murakoze cyane murakoze cyane nshimire ku mwanya wawe ndetse no kuba wemeye ubutumire bwacu mwishimire byiza nashimire abakurikiye ikiganiro nanabasabe baduhe ibitekerezo muri komantere utazabona umwanya ngo aze tube twaganira kuri kamera ashobora no kuduha ibitekerezo muri komantere byubaka amakuru yawe byubaka byubaka kudufasha kugira ngo dukore ibintu cyangwa tuvuge ibintu biri mu kuri kandi kuko abantu bazacirwa ubanza n'ibyo bavuze niba wanditse komantere reka komantere ivuye ku mutima muzirinde kwandika komantere iteranya isebanya iciye ukuri kuko nabyo muzabibazwa imbere y'imana ujye uvuga komantere yubaka kandi iri mu kuri nshimira abakirisitu ba ADEPR bakomeze kwihangana dusenga imana itorero ni iryacu ntabwo twaritererana dukomeze umurimo imana ibahe umugisha kandi ubuyobozi bwa wowe na Izayi ntacyo mfa nawo simbanga yewe n'ubwa RGB ariko nibakurikize iki cy'itegeko rivuga n'icy'amabwiriza y'itorero avuga ibihe byiza murakoze cyane imana umugisha